Shadia, wambaye neza sevuresi. Noneho nibwo bwa mbere tukubonye mu myenda imeze gutya. Soni, namwe muri aba besto. Soni, ko dutangiye kubona muri aba besto. Wabonye ko Papa Sava yerekanye abana be? Papa Sava, waramutse utese? Aba bana se ni abawe? Ni aba besto, ni ab'igihugu. Merci. Bimeze bite se? Ntaho pe. James Comedy ni ryari? Ni itariki 22. 22. Noneho agashya karimo ni akahe? Ewana, ni agashya karenze kariya ka Nyirangarama. Ariko we na nuza na nsabi ko ubanza hari ukuntu byanyu harimo n'ikimenyane. Kubaza ibi bintu afite cyane. Ntagende yisubize. Oya, Wajya waje icyawe ugahagarara bitandukanye. Ndimbati, batandukanye iki? Ibitsina by'abagabo n'iby'abagore. Ibyo baha invitation abana baha invitation. Bamenya. N'umwana ugiye kwa tonto ntukagenda. Ugiye kwa tantine agenda ateze. Warabyibushye, wabaye ewana, umaze iminsi witsimbye. Si ukubera icyo wasize Jojo? Oh, ni Jojo. Guys, muri kubona ko Jojo yahindutse se? Are you sure? Nari nzi yuko wasize Jojo, nuko nabonaga hari umuntu wasize benda hano, niyo mpamvu nawe. Jojo, kwambaye neza. Guys, ninde wakwambitse? Ni umuntu bita Saido akorera mu mujyi. Saido niwe wabambitse, guys. Nawe muto. Jojo wambaye neza, guys. Shaki, waramutse utese? Biracamo. Niyo mpamvu dukwiye kugendana kugira ngo tuze kuza kuba twicara ahantu Shadibo. Dufatanye aho tuzabura. Bagiye kutwongera izindi ji. Turicara mu ijana. Turasa gute kapo yacu imeze gute se kimeze? Icyokora kapo yanyu niyo ya mbere mpfana mu buzima. Ase barumbwire, Judy, twapfuye iki? Twapfuye iki? Twarapfuye. Twapfuye iki? Kimenyi, imeze bite se? Ko wambaye nk'umuntu ugiye gusezerana? Ni mwebwe mu buzima tugomba gukurikizaho mu bukwe bwanyu, tukawazira, tukawambarira. Muri aba besto. Abo turi aba besto. Anita. Ntasho ndi marene. Wabonye atari ababesto? Besto. Besto. Besto, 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 ndamubonye. None ni besto. Besto utunguranye. Sheri wanjye nguyu. Ase we ugira ngo Anita Baranyishimira, muri aho bameze neza. Papa Sava, aba bana ni aba besto. Njyewe na Anita tukiri kumwe mu muhanda ndetse na Papa Savatu. Ahubwo nirwanye ukuntu uyu ntabwo Divine wayo wahindukiye. Guys, muri kubona ko Divine ngo yaciye amazi yanze Divine. Trainer wambaye neza cyane. Duhagarare hano kugira ngo dushake kiriya. So ni namwe muri aba besto. So niko dutangiye kubona muri aba besto. Wabonye ko Papa Sava yerekanye abana be. Papa Sava, waramutse utese? Aba bana se ni abawe? Ni aba besto, ni ab'igihugu. Shadia, wambaye neza sevuresi. Noneho nibwo bwa mbere tukubonye mu myenda imeze gutya. Warabyibushye, wabaye ewana, umaze iminsi witsimbye. Ahubwo nirwanye ukuntu uyu ntabwo Divine wayo wahindukiye. Guys, muri kubona ko Divine ngo yaciye amazi yanze Divine. None si ukubera icyo wasize Jojo wawe? Oh, ni Jojo. Guys, muri kubona ko Jojo yahindutse se? Are you sure? Nari nzi yuko wasize Jojo, nuko nabonaga hari umuntu wasize benda hano, niyo mpamvu nawe. Jojo, kwambaye neza. Guys, ninde wakwambitse? Ni umuntu bita Saido akora mu mujyi. Saido niwe wabambitse, guys. Nawe muto. Biju man, turagukumbuye, tubabarire, tubabarire utanye, turagukumbuye, tubabarire wongere ugaruke. Oya, ndi kubareba. Shadia, wambaye neza sevuresi. Noneho nibwo bwa mbere tukubonye mu myenda imeze gutya. Mr Magic wamugezeho rwose. Muraryoshye, uramwemera? Arakwesipira sawa. Ikibazo gihari, uzaza kuri Toast TV Show ryari? Tuzaza very soon. Ase ko watubiyakiriye? Ntabwo nababeshye. Noneho ukuntu uri kubyibuha, Kimenyi abanza ari gushyiramo ukundi kuntu. Menyerwa n'umuntu w'umugabo. Ikibazo wowe uri kubyibuha, uri kubyibuha, umugore wa Titi Brown akananuka.